Ikaze kuri umuyoboro Jules uburyohe bw'imyandiko aho yumvira icyanga cy'amagambo. Uyu munsi tureba insigamigani icyari cyo ndetse n'urugero rumwe rwayo. Ikaze rero uri kumwe nanjye Jules Jean Daniel Sindayigaya. Mbere yuko tumenya icyo insigamigani ari cyo, reka mbanze ngusabe ukore subscribe, like, share na comment kugira ngo iki cyanga kigere kuri benshi. Insigamigani ni zimwe mu bice bigize Ikinyarwanda zikaba zaragaragariraga cyane mu mivugire, mu migendere, mu myumvire, mu mikorere no mu mibereho y'ubuzima bwabo bwa buri munsi. Ijambo insigamigani ryagendeye ku magambo abiri y'Ikinyarwanda ariyo gusiga ndetse n'umugani. Nk'uko amateka y'ubuvanganzo nyarwanda abigaragaza, umugani ni ipfundo ry'amagambo atondetse neza akubiyemo ihame ridutoza gukora iki cyangwa se kudakora kiriya. Ijambo gusiga rikaba rishaka kuvuga kugira ikintu runaka usigira umuryango mugari uzajya ukwibukiraho kikaba umurage wabo w'ibihe birebire. Insigamigani yo ni ahantu cyangwa se abantu babaye inkomoko y'umugani kimwe n'ibindi abantu berekejeho ibitekerezo nk'inyamaswa, inyoni n'ibindi. Aha niho hava izina ibirari by'insigamigani. Bikaba bishaka kuvuga aho ikintu cyanyuze kigana ahanaha. Insigamigani rero ni amayira, amateka, amagambo n'uburyo imvugo yabaye umugani yadutsemo igihe iki n'iki ahantu ahanaha. Waba se uzi barangurura insigamigani bagaragaza aho naka yanyuzemo ubwe cyangwa aho gacamigani we yahimbiye kunyuzamo ikindi yitiriye umugani. Bati umugani uyu n'uyu wakomotse kuri kanaka cyangwa se nyirakanaka. Bakigisha cyangwa se bakibutsa imimerere yo guhimba kwe ishobora kumera nk'iya wa wundi wa mbere bakurijeho. Dore mbese nk'umugani baca bagira ngo arimo gishegesha ntavura. Bavuga ko wakomotse kuri gishegesha cya Bungura wo mu bibungo bya Mukingo. Dore mbese nk'umugani baca bagira ngo arimo gishegesha ntavura. Bavuga ko wakomotse kuri gishegesha cya Bungura wo mu bibungo bya Mukingo mu Nduga na Bugabo wo mu Bugesera asaga umwaka w'igihumbi na 1600 ku ngoma ya Mibambwe Gisanura. Wamamaye kuko gishegesha yayoboye abanyarwanda batera Ubugesera agakuza Bugabo amata mu kanwa aribwo akigabana. Yamubereye ikirogoya kuko yamunyagishije inka atarazimarana kabiri. Iyo rero amaronko yaje mu kirogoya ikayavutsa nyirayo nibwo bagira bati arimo gishegesha ntavura. Ubwo baba bigana Bugabo wamaze kunyagishwa na gishegesha akavuga atyo atarimo gishegesha ntavura. Noneho turebe urugero rw'umunsi mbese rw'insigamugani ya none nabatoranyirije. Insigamugani iragira iti gera umuzinga kwa Bugegera. Uyu mugani abanyarwanda babucayo bashaka kwigisha umuntu ngo akurikize urugero rwiza abonana abandi. Niho bagera bati gera umuzinga kwa Bugegera. Wakomotse ku mugabo wo ku Ntenyo mu Nduga y'Epfo witwa Bugegera akaba umugaragu wa Mirenge umukungu w'ikirangirire bajya bakurizaho kuvuga ngo naka atunze ibya Mirenge ku Ntenyo nasaga umwaka w'igihumbi na 700. Mirenge uwo nguwo amaze gukungahara cyane mu Nduga yose rubanda baramushikiraga baza kumucaho inshuro kandi ubwo bukungu bwe bwakomokaga ku mizinga y'inzuki yagikaga bituma agira ubuki bwinshi abafite amasaka, ingumba n'imfizi bakabimuzanira bagatetura mbese kugurana ubuki. Nuko bibaho bishyize kera wa mugabo Bugegera w'umugaragu wa Mirenge wari umukene cyane ageretseho no kuba yaracitse intoki z'ikiganza cy'iburyo akajya yitegereza imizinga ya Mirenge bahakura ubutitsa azirikana n'ibintu bazanira Mirenge bagurana. Niko kwigira inama atahari nanjye mboshye imizinga hayagika ubanza namera nka Mirenge naho kandi ntasa nawe nibura nakwibeshaho. Ati naho kandi ntasa nawe nibura nakwibeshaho.
ati inzuki imirenge ntazifata ngo azishyire mu mizinga ye byongeye si n'abantu be batera ngo bazinyage bazizane mu mizinga nibwo atangiye aca imicundura n'akaboko kamwe k'ibumoso mu nduga yepfo kera nta shyamba ryahabaga hari umukenke wiganjemo urucundura nawe mirenge ibiti yaboheshaga imizinga abantu be babikoraga mu mayaga ku rutabo rwa kinazi bugegera amaze kugwiza uduti twe abwira umugore we nyirampumbya ati nshakira amarwa meza nzingingira umuntu wo kwa mirenge azambohere umuzinga nanjye nzagike ndebe ko twabona ubuki bukadukiza uwo mugore we nyirampumbya ngo yagiraga amarwa y'iziko atangaje ahera ko aracanira umusemburo uramuhira uratumbagira abonye ko ushamaje yimuka ku buriri bwe ahunga umugabo we kugira ngo na hato batarengwaho bakawica dore ko kera umusemburo nawo uhiraburirwaga yabindi bavuga ngo kwica umusemburo hari kandi nibyo bitaga kubyutsa ibyo nabyo tuzabireba ubutaha nuko nyirampumbya yenga amarwa ngo atangaza abanyenduga bose barayahururira barizihirwa bageze aho bugegera araterura atumva abantu muteraniye aha icyatumye mbatumira ndasaba ko uwamenya kuboha umuzinga yazawumbohera kazamuhemba amarwa arenzaye abari aho barumirwa havamo umwe w'umuhanga mu buboshyi bw'imizinga ati tutagombye kuboha njyewe ndabufite uzaze nkuguhe bugegera na nyirampumbya babyumvise barishima cyane babwira uwo mugabo bati ntibigombera gutinda jyana n'uyu mwana amukorera umuzinga awuzanira se mu gitondo awagika mu munyinya wari imbere y'irembo rye amaze kuwagika agira amahirwe winjira vuba ugiye kwera urasizora yenze ubuki buratangaza buruta ubwo kwa mirenge kure ababubonye bahakana ko atari ubw'umukenke bakeka ko ari ubw'ibugesera bw'igiti cyitwa urusinzagwa bamaze kwishimira ubuki bwa bugegera bahinyura ubwo kwa mirenge bati mbese imizinga ya mirenge yayigize nk'iya bugegera ikera ubuki bw'ubusinzagwa ntibe myinshi y'ubusa nuko kuva ubwo bugegera arakira aranezerwa akijijwe n'umuhate wo kwigana gukora yagika akazinga ke kamwe kakarusha iyo kwa mirenge kwera nibwo abanyanduga babigize umuhango bakajya bigana ibifite akamaro babonana abandi kugera umuzinga kuwa bugegera ni ukwigana urugendo rwiza ubonana abandi kugera umuzinga kuwa bugegera ni ukwigana urugero rwiza ubonana abandi ngayo nguko ubutaha tuzareba insigamugani igira iti ntugahe umwana ngo uranguze ntukagire ute ntugahe umwana ngo uranguze uyu mugani bawuca iyo babonye umuntu ugiye kwitsembaho utwe ngo akunde ashimishe uwaha nibwo bamubwira bamwigisha bati ntugahe umwana ngo uranguze ye wakomotse ku nama Rujugira yagiriye Sebutuku wo mu Bwanacyambwe ahinga umwaka w'igihumbi na 1700 ku ngoma rero ya Cyilima Rujugira uwo mugabo Sebutuku yari atuye Induba mu Bwanacyambwe yashatse umugore babyarana abana b'abahungu batandatu ntibagira umukobwa babyarana abana arabarera bamaze kuba basore bose arabashyingira ngo yari afite amatungo menshi n'abagaragu benshi bukeye yakoranya inshuti ze n'abavandimwe kugira ngo ahe abana be iminani bamaze guterana ahamagaza abahungu be n'abakazana baraterana ahamagaza inka ze zose n'abagaragu be abigabagabanya abana be bose ntiyagira icyo yisigira ari nyarurembo ari ingarigari mu matungo no mu bagaragu byose aratsemba abavandimwe n'inshuti ze babibonye baramubaza bati cyo se Sebutu ko turebe utanze ibintu byawe byose ntiwisigire na kamwe wowe uzatungwa n'iki ati abana banjye bazantunga nk'uko nanjye nabatunze ati ko nabatunze ari batandatu bo bazananirwa kuntunga ndi umwe icyo kibazo namwe ni mu gisubizo ariko tube ducumbikiye aho insigamugani tuzayireba ubutaha mwari kumwe nanjye GDS Jean Daniel Sindayigaya ubasaba gukora subscribe like share na comment kugira ngo iki cyanga cy'amagambo kigere kuri benshi uyu munsi twibanze ku cyo insigamugani ari cyo
Na ubutaha, chao chao.